Ubu none ntabwo ndi kugendera kuri ya solfège, ahubwo ndi kugendera ku byo mfite. Ni 1, 2, 1, 3, 5, 3, 2, 3. Ubwo bishatse kuvuga ngo de ni 1, 2, bivuga ngo 1, 2, 1. Ubwo ni izi ntoki zonyine gusa, ni 1, 2, 1. Noneho ngahita mfata 3, 5, 5, nkagaruka kuri 3, ngafata 2, ngasoza kangahe? Na 3. Ubwo ngongera ngasubira kuri kangahe? Kuri 1. Bishatse kuvuga ngo tugiye gukora uwo mwitozo, turavuga ngo 1, 2. Urabona, reka nze wenda noneho urebe ukuntu intoki ngiye kuzijyana ndi kugendera. Ubwo ndi kureba kubiri hano imbere, kuko iyo myitozo irahari kugira ngo urebe noneho. Urabona ko ndi kujyana intoki ni pa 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 ci ci ci. Urabona ukuntu ndi kujyana intoki, ugasubiramo inshuro 20. Urabona ko ni pam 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 pam. Urabona ko imyitozo noneho ni ukuvuga ngo niba ndi kuri piano, urabona ko gutya ndi gukanda ariko amajwi atarimo ni. Urabona ko muri izi ntoki urutoki rutari gukora ni urwa 4 gusa, izindi ntoki zose ziri gukora, 4 niyo itari gukanda kuri uyu mwitozo. Ubwo bishatse kuvuga ngo nitwumva uko uyu mwitozo ugenda, none turi gukanda kugira ngo wowe uri kumwe na piano nawe ubyumve. Noneho nitwihuta noneho twongereho akandi kavuduko. Noneho twongereho akandi. Urabona ko imyitozo ukagenda ugira ute uyikora. Ubwo ku nshuro 20 urumva ko ikiganza cyawe cyamaze kumenyera, noneho umva kiri kwihuta kwa kariya kitozo. Noneho tujye kureba umwitozo wa 3. Uvuga ngo buri mwitozo ngiye kugenda ngira, ariko ntabwo umwitozo wose uhari, kuko niba maze kwereka ko ikiganza kigomba kuba kiri kugenda, icyo ndahita ngenda noneho ku kindi kiganza kugira ngo urebe. Urabona ko umwitozo wa 3 ni 1, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 3, 1. Ibyo mvuze niba ndi gukoresha noneho ku kameza cyangwa se aho nicaye ariho ndi gukanda, sibyo? Kugira ngo, kuko urumva nta piano ndi kumwe nayo, uburyo ndaba ndi kubikora turaba turi kugenda muri ubu buryo. Turakanda 1, 3, 3 ni urutoki rurerure, 1, 3, wabibonye? 1, 3, noneho tugahita dufata 4, 4 ni hano, noneho tugafata 5, tukagaruka kuri 4, tukagaruka kuri 3, 2, 3, 1. Yego, ubwo turaba turi kuvuga ngo urabona ukuntu ndi kugenda. Ndakeka urabona ukuntu intoki ziri kugenda. Bishatse kuvuga ngo noneho kuri piano turaba turi kubikora gutya, ni D 3, 1, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 3. Ugende witonze. Intoki wazoroheje. Noneho tugiye kwihutaho, vuga ngo ko turi kugenda tugiye kwihutaho gake. Urabona ko tunabanje kugenda nitonze. Ntabwo iyo utangiye, ntabwo utangira wiruka, utangire gahoro witonze witonze, none utangire no kuko intoki ziba zitangiye kumenyera, wongere wihute. None wumva. Ushobora kuvuga wenda ngo niko ndi gukanda kuri piano. Niba udafite piano, urabona none nihuta, ubona ko ni kuriya. Ni ubwo ni ukuvuga ngo twihuseho kwa kariya kagendo twari tugenda. Yego, wabonye kuko wenda kuriya ikiganza cy'iburyo tumaze kumva ko kiri gukora. None ngiye kwereka no ku kiganza cy'ibumoso. Impamvu ngiye kuhakwereka gutyo ni kugira ngo wenda iyi video itere kuba ndende. Ntabwo mba nshaka kugira ngo ibintu bibe birebire ngo bitume tugira ubunebwe, oya.